ngo tugende urabona butije. Uretse gatomari. None se Karara. Aduhaye indagara z'iminsi ingahe? Uko twabyumvikanye niko bigenzeye mwishyuri. Indagara nzaziteka iminsi ine, hanyuma indi minsi isigaye abana tubatugusereza aya magi. Yego. Munyishyure rero kandi muhe umwanya abandi bakiriya. Karibu kiriya. Njye simaho nari ntegereje abo bagenzi banjye tuvanye mu itsinda ngo dutahane. Nuko mbona bashaka kugura ibyo ufite byose. Ariko nyirabarera wamenye gukabya. Ubu se turanguye iki? Aha akira nkwishyura hata twigendera, akira nkwishyura mucuru. Murakoze cyane kwihahira indagara zirimo intungamubiri. Ku wa gatandatu muzagaruke nzaba mfite amafi meza. Amafi? Ewe. Karisi wabyumvise? Nabyumvise. Hari umuntu rwose uzangemurira amafi mabisi muzaza. Karibu. Aba bantu se ko mbona amafaranga dukuye mu itsinda bayagusigiye yose. Ubwo urumva ndi bazayakurahera. Ibyo se birakureba. Rero tuzambikira inzaza. Ariko rero ni ukuri ubuge n'umwe. Mbega Marita ngo uraba umupfu. Uragenda ugashuka musaza wanjye udufaranga twose. Mukatugura izo ndagara, amagi n'amafi. Urumva muzatera imbere ryari ma? None se nangereka nkubaza. Kurya indagara igi cyangwa ifi bituma umuntu atatera imbere kuko nyirabare. Umva Karisiti de, umva ari gukora gushuka ngo mugeho nk'abakire nawe ukabyemera nta soni. Ariko gushakira umuryango wacu ibikomoka ku matungo si ukubaho nk'abakire. Wamubwiye se ninde uyobewe ko inaha ibyo tubirya ku bunani no kuri Noheli? Wa mugore w'uraye ngo kuri Noheli no ku bunani ni ukuri. Nyirabare, njye nasobanukiwe ko ibikomoka ku matungo bifite intungamubiri zihariye umuntu adasanga mu bindi biribwa. Urabyumva neza? Niyo mpamvu rero ngomba kubishakira abagize umuryango wanjye, cyane cyane umwana wanjye. Niko se, ubu ko tutarya ayo manyama muturusha gusa neza ra? Wasanga warashize. Nyirabare, ushobora kwibwira ko usa neza inyuma, ariko umenye ko umubiri wawe ukeneye izo ntungamubiri z'ibikomoka ku matungo. Cyane rwose. Kandi ari byiza kwivanga n'amafunguro y'abagize umuryango wawe bose. Urumva, buri inshuro enye mu cyumweru, izi sindagara tuguze, nzajya nzivanga n'imboga za dodo. Shyiremo utunyanya n'ubunyobwa. Urumva, biba byujuje intungamubiri dukeneye, maze ubundi tubishakire uburisho. Oya, nadusubize ngo twaguze zangahe. Kandi ko nari n'iz'icyumweru ubu ngubu. None si izo ndagara zose bazibahaye kuri aya mafaranga angahe nabonye mwishyura? None. Cyangwa wikopesheje? Ko twari kumwe se, wumvise nikopesha muvandi? N'amagerega ntayenze ugereranyije n'ibindi umuntu atanga amafaranga rwose. Gushakira abagize umuryango wawe ibikomoka ku matungo ntibigoye, wabishyizeho umutima. Ntabwo bigoye n'ukuri. Ubu si wasubirayo nanjye nkigurira indagara badi? Urabivuze mpita mbibona ko abana banyu ntaho bahuriye n'abanyu. Bahurira hese? Kandi bari ku kigero kimwe disi. None? Ari mwari abana banyu mwese mukeneye ibikomoka ku matungo kugira ngo mugire ubuzima bwiza. Kandi nk'uko twabikubwiye ntibihenze. Kandi si ibyo bifite, si n'ibyo kurya ku minsi mikuru. Urumva? Gira tusanze twiyimaga ibifite akamaro twibwira ko bihenze sha. None se, ugira ngo buriya mucuruzi naza na ya mafi yavugaga, imwe izabigura yaruta amacupa angahe y'inzoga niruhagamo njyenyine. Kandi ngura abiri yonyine mu rugo tukayateka, tukanywa iyo sosi, tukayasangira, maze tukanezerwa rwose no mu rugo rwacu. Sinavushura nyirasenge babari abana bacu. Urumva? Duterwa ishema n'uko abana bacu bashishe kandi bafite ubwenge mu ishuri. Kandi impamvu nta yindi ni uko tubagaburira ibiribwa birimo ibikomoka ku matungo kenshi. Urumva? Muranyigishije badi, uhereye none rwose nakoreka nsubira inyuma ngo uri izo ndagara nzavanga n'amafunguro. Kare rwose ni iminsi ingahe? Umva rero reka nkubwire, ibikomoka ku matungo bivangwa n'amafunguro abagize umuryango nibura inshuro enye mu cyumweru. Maze mu ifunguro ry'umwana ukabimuvangiramo buri munsi. Umwana wawe rwose akura neza mu bwenge, mu gihagararo, maze nawe umubyeyi ugaterwa ishema no kugira umwana wakuze neza no kugira umuryango ufite ubuzima bwiza. Babyeyi, ibikomoka ku matungo ni ingenzi kuko bikungahaye ku ruvange rw'intungamubiri zitaboneka mu bindi biribwa. Si ibyo bifite gusa rero, kandi ntibigomba guharirwa iminsi mikuru gusa. Shaka cyangwa ugure ibikuri hafi kandi bikoroheye, nk'amagi, indagara, amata, inyama, ifi mbisi n'ibindi byongere mu ifunguro ry'umuryango nibura inshuro enye mu cyumweru na buri munsi mu ifunguro ry'umwana. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Urunana Development Communication ku bufatanye na Landorex binyuze mu mushinga Orora Wihaze uterwa inkunga na USAID.